Mu muryango w'igihangange wa Cyirima Rujugira niho hakomoka umutabazi w'umucengeri Gihana Nyamihana wari umuhungu w'imfura ye akaba n'umugabo wa Nyiratunga uyu waje kuba umugabekazi wa Yuhi Gahindiro wemeye kumena amaraso ye kugira ngo u Rwanda rutsinde igitero cy'ibihugu bine byari byishyize hamwe ngo bihanagureho u Rwanda. Ibyo bihugu akaba ari u Burundi, Igisaka, Ubugesera na Ndorwa. Igitero cyagabwe ahasaga mu 1691. Kuba umutabazi w'umucengeri byabaga ari ukwitangira igihugu kandi uwagendaga yabaga bizi neza ko azagwayo kugira ngo u Rwanda rutsinde. Akenshi umutabazi umucengeri yabaga avuye ibwami. Ruganzu Bwimba yatereranywe na benshi ku ngoma ye harimo nyina umubyara na nyirarume. Ubwo igihugu cyari gisumbirijwe n'ibihugu by'ibituranyi ariko icyo gihe yari asumbirijwe cyane n'Igisaka. Mu iyima rya Bwimba yasanze ibihugu by'ibituranyi by'u Rwanda byose bifite akayihayo ko gutera u Rwanda kubera icyari byari birufitiye nk'igihugu cyahanzwe nyuma yabyo ariko kikaba kibarusha umuvuduko mu iterambere na gahunda ihamye yo kucyubaka ndetse no kwita ku mibereho y'abaturage. Ruganzu Bwimba yabibonye kare atangira gutekereza uburyo bwo kubatanga kubatera. Ibyo bihugu byahoraga birekereje ngo birebe ko hari aho ubushotoranyi bwaturuka ubundi rukambikana. Muri icyo kibariro Ubugesera bwaje kumvikana n'u Rwanda bagirana amasezerano yo kudaterana. Igisaka kirabyanga gishaka kwigarurira u Rwanda rw'abanyiginya. Icyo gihe Kimenyi wa mbere Musaya umwami w'Igisaka yize ubucakura bwo kurongora mushiki wa Ruganzu witwaga Nyiramatekerobwa mu rwego rwo kwiyenza ku Rwanda. Uwo mugambi akaba yarawutangiye ku ngoma ya Nsoro Samukondo se wa Bwimba ariko baramumwima. Mbere yuko Samukondo atanga yihanangirije Bwimba wamuzunguye ku ngoma ko atazashyingira umwami w'Igisaka. Mu iyima rya Bwimba Kimenyi wa mbere Musaya yasubukuye umugambi we wari warapfubye wo gushaka mu banyiginya. Umwami Ruganzu Bwimba n'abajyanama be barabirwanyije cyane ariko umugabekazi Nyakanga na mubyara we Nkurubindi barabyemeza ngo ibyiza ni uko banywana n'Igisaka kugira ngo kitazabatera kuko cyabarushaga amaboko. Ruganzu Bwimba yaje kumvikana na mushiki we Nyiramatekerobwa kutazabyarana n'umwami w'Igisaka umwana w'umuhungu kugira ngo atazatera u Rwanda ndetse biza kugera naho yemeza ko nasama inda ye aziyahura. Igihe cyarageze Nyiramatekerobwa arashyingirwa mu Gisaka asama inda ya Kimenyi ariko ntiyabihisha musaza we. Nuko Bwimba nawe yihutira gushaka umutabazi w'umucengeri uzapfa mbere ya Nyiramatekerobwa. Inda guzerera Nkurubindi mubyara w'umugabekazi Nyakanga. Kubera ubwoba Nkurubindi yaranze ahubwo yituga amatugunguru mu kibuno avuga ko arwaye adashobora gutabarira igihugu afite imiziro. Ariko Bwimba ntiyanyuranya n'ubwo bucakura bwa Nkurubindi aramubwira ati niba ufite imiziro nibyo byiza nyine maze ukagenda ukanduza inka zabo nazo zikarwara indwara urwaye ko batadukunda se. Nkurubindi arangararahira ko atazemera kumenera amaraso u Rwanda. Indagu za kabiri zafashe umwami Bwimba ubwe. Muri icyo gihe mbere yo gutabara nibwo yasize abwiye nyina ati imyaka gahumbi Abasinga mudasubira ku ngoma kuko yabonaga nyina wakomokaga mu Basinga ariwe wagambaniye u Rwanda agashyingira Igisaka akanabuza umuhungu we Bwimba kugitera akoshya Nkurubindi kwanga inshingano z'ubutabazi ngo u Rwanda rutsinde Igisaka. Bwimba yese atangira umugambi wo gutabara nta mwana yagiraga ahubwo yasize umugore watwite. Mu gufata icyemezo cyo gutabara u Rwanda mu Gisaka Bwimba yakoze kuri murumuna we witwaga Yihande ngo aze batabarane aramugarama kuko nawe yari yaracengiwe n'amatwara ya nyina yo kudatera Igisaka. Ruganzu wa mbere Bwimba ntabwo yatewe ubwoba n'abo mu muryango we yese ashoza urugamba. Ingabo z'Igisaka zimutsinda inkungu ya Munyaga ubu ni mu karere ka Rwamagana. Mushiki wa Ruganzu Bwimba amaze kumva ko umusaza we yatanze Nyiramatekerobwa yisekuye ku nkota arapfa kugira ngo umwana we atwite atazavamo umwami w'Igisaka akazatera u Rwanda rwa Gihanga. Uwo Ruganzu wa mbere Bwimba na mushiki we Nyiramatekerobwa babarirwa mu batabazi b'abacengeri b'ikubitiro bitangiye ingoma y'Igasabo. Kuva ubwo Abasinga babarirwaga mu babyara b'abami b'ingoma y'u Rwanda bitwaga Ibibanda bagasangira ubutegetsi n'Abanyiginya kuva ku ngoma ya Gihanga bacibwa ku ngoma y'u Rwanda kugeza ku ndunduro y'ingoma y'ubwami. Umuco wo gukunda igihugu wahozeho kuva kera mbere y'ingoma y'ubukoloni mu isi bwibasiye cyane ibihugu bya Afurika. Hagiye habaye intwari zitandukanye zitangiye ibihugu zikomokamo. Nyuma y'ingoma ya cyami haje ingoma ya gikoloni yahindishije isi mu kinyejana cya 21. Reka duhindukize rutema ikirere twerekeze mu kirere cy'amajyaruguru y'umugabane wa Amerika twerekeza mu gihugu cy'igihangange muri byinshi. Tugira inzozi nyinshi mu isi rimwe na rimwe tukarota n'ibidashoboka uretse ko hari n'ubwo bishoboka. Iki ni igihugu cy'inzozi kuri benshi n'ubwo hari abifuza kukigeramo bazarinda baryamira ukuboko kw'abagabo batagikandagiyemo. Iki ni igihugu gifite igisirikare gikomeye mu isi aho buri mwaka igisirikare cy'iki gihugu gikoresha ingengo y'imari ya biliyaridi 877 z'amadolari ya Amerika. Ladies and gentlemen, the President of the United States, accompanied by Medal of Honor recipient, Senior Chief Petty Officer Byers. When before I came into the teams, iteka mu bibye intambara n'umutekano muke, haba hari indwanyi yihariye iba yiteguye gufasha igihugu. Ni umuntu usanzwe ariko ufite ibyifuzo byo gutsinda bidasanzwe. Muri ibyo bihe bidasanzwe,
agumana iteka n'ingabo zidasanzwe za Amerika ngo afashe igihugu cye n'abaturage bacyo anarinde ubuzima bwabo bwa buri munsi. Uwo muntu so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is typical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Muri leta ya Florida niho hubatswe ishuri ryari rishinzwe gusohora abasirikare badasanzwe bagize itsinda rya Underwater Demolition Team. Yigishaga cyane uburyo bwo kurwanira munsi y'amazi no gukuraho ibibazo byose byaba biri ku nkombe byigaruriwe n'umwanzi. Iri shuri ryashinzwe mu gihe igisirikare cya Amerika cyabonaga ko ari ngombwa ko kimenya ibikorerwa ku nkombe y'amazi y'inyanja mbere y'uko ingabo z'igisirikare nyirizina zihagera. Abakaba bari bashinzwe guharura inzira y'igisirikare cya Amerika igihe bari mu rugamba rwo guhashya umwanzi. Mu gihe cy'urugamba rwa Vietnam mu 1961 nibwo Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri icyo gihe John F. Kennedy yabonaga ko bigoye gutsinda urugamba rwa Vietnam kuko yatekerezaga ko ari ahantu hagoye. Yategetse ko leta ye igomba gushora miliyoni ijana z'amadolari zo gutegura imyitozo idasanzwe mu gisirikare kugira ngo bamenyere kurwana ndetse no kurwanira ahantu hagoranye. Ibi bikaba ari byo biherwaho bivugwa ko John F. Kennedy ariwe watangije abasiri. Mu gihe cy'intambara ya Vietnam, abasirizi bagize uruhare rukomeye mu gihe cy'intambara kandi ikigo cy'ubutasi cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika CIA cyabifashishaga mu gushimuta bamwe mu bayobozi ba Vietcong, bituma bandikisha amateka atazibagirana mu gihugu cya Vietnam.
Iki ni igice cya mbere cy'ikiganiro twabateguriye ku bijyanye n'amateka y'itsinda ridasanzwe ry'ingabo za Amerika zirwanira mu mazi, ku butaka ndetse no mu kirere rizwi nka US Navy SEAL. Igifashwaho rukomeye. The only is day was yesterday and it pays to be a winner. Intore y'aba Navy SEAL. Umunsi wonyine wari woroshye n'ejo hashize kandi gutsinda birahenda. Nuko kandi dusoje ngende rusagara. Mwakoze kudukurikira, twongere duhure mu gice gikurikira cy'iki kiganiro. Ndabararitse. Uwiteka barinde.